so urebye kuri twebwe nkuko wenda turimo kubivuga cyane yes hagomba kuba hariho your development ariko ntago ari byo dushira imbere cyane performance igomba kuba ihari kandi dufite amahirwe yo gutangiza imatch turi mu rugo tugomba gutanga ijana ku ijana ntago dushaka kongera gutsindwa mu rugo uko byaboneka kose cyangwa se uko byabaho kose tugomba guhora twimanurwa nuko bigomba guhora bivugwaho so twebwe ubu ngubu intego nuko nta gutsindwa mu rugo kandi tugomba gutanga umusaruro hanyuma uyu munsi ni Frank asimbuye Kerosfera hari bugenzi abandi batuza bagiye baza mbere yabo ngaho maze kuvugarukaho Rwatubyaye ntago mwebwe nk'abakinnyi kuko maze muri kibi nasiyo imyaka uko biri kose hejuru y'itandatu 7 ntago bibafite mu buryo buri negatif kubera ko umutoza umwe azanye filosofie undakaza neze bikarangira nyine akenshi akenshi umusaruro gusa ku giti cyane nk'abakinnyi cyane cyane nk'umukinnyi mukuru nta kintu bibafite buri kintu cyose kiba gifite uko kikwafekta haba mu buryo bwiza cyangwa se mu buryo bubi navuga ko ikinini ikintu nyine kiri mentally mu mutwe niho wenda ushobora kuvuga ko ari byo ushobora kwisettingamo umutoza kundi ibi ngibi umutoza afite abakinisha ni group atazi so navuga ko ubu ngubu twese dufite ikiba gihari nuko twese tuba dufite amahirwe ko abari umutoza mushyashya uzanye indi myumvire ariko ku rundi ruhande ntago wenda navuga ko ari amahirwe kubera ko tuba tugiye kongera gutangira bundi bushya so yes iyo ngiyo niyo navuga ko ari ikintu aricyo cyitwa affecto hanyuma ukaba rero wasaba iki abashinzwe kibi nasiyonali ubwo n'ubuyobozi nyirizina izo mpinduka nibo bazikora by the way icya mbere na mbere nk'uko nabivuze tugomba kumenya kwiyakira tukamenya ekipe turiyo turi u Rwanda nk'uko nabivuze dufite ranking igeze mu 100 kumanura so navuga ko nimba ari development tugomba gukora development so ntabwo tugomba kuzana wenda navuga ko abatoza buri gihe habayeho wenda iyo mpinduka navuga ko nimba ari development ni development nimba wenda dufite iyo dushaka nk'uko coach yabivuze ni ugutsinda so ni campaign navuga ko wenda ntabwo yoroshye ubu ngubu mvuze kuri iyo campaign tugiye twatangiye already kuri match dufite icyo ndi kubona ni uko ubuyobozi ubu ngubu buzi gahunda iriho ni ukudevelopa donc tugiye kudevelopa tugiye kwicara tudevelope kandi ndakeka bigomba no kuva no ku musaruro w'abakinnyi actually so rero nimba tugiye kwicara ngo tudevelope tugiye kudevelopa nicyo kintu navugaho cyane kandi nakomeza gukomozaho cyane guhindura abatoza yes tuba dushaka umusaruro kandi aba ari pressure nta kuntu utabihindura ariko tugomba kumva yuko turi igihugu gikwiriye development turi igihugu gikwiriye kubanza kubaka mbere yo kumva ko dukeneye ngo umutoza ufite ibigwi cyangwa se watoje ahangaha n'ahangaha uko byagenda kose dukeneye development dukeneye instructor muri twe kugira ngo twumve icyo tugomba gukora murakoze